Iyi ni radiyo BBC Gahuzamiryango ivugira i Londres kuri metero 19, 25, 31 na 41. Ivugira ku mirongo ya FM mu karere k'ibiyaga bigari no kuri interineti kuri bbcgahuza.com. Ubu ni saa 10 n'igice ku isaha mpuzamahanga ya GMT, ni saa 12 n'igice ku masaha yo mu Rwanda no mu Burundi. Muri studio muri kumwe na Prudence Ngiyumva. Wiriwe uteze amatwi BBC Gahuzamiryango aho uri hose ku isi, kaze kuri radio kuri bbcgahuza.com, kuri Facebook live mu buryo bw'amashusho no ku mirongo migufi ya shortwave. Turi ingingo zigenza amakuru turambora mu kanya kuri uyu wa kabiri tariki ya 28 z'ukwa 10. Minisitiri w'intebe wa Israel Benjamin Netanyahu yarahiye ko azasubiza Hamas nyuma y'uko uyu mutwe w'abarwanyi utangiye umurambo udahuye n'umwirondoro w'umwe mu bantu 13 basigaye mu bafashwe bugwate nawo. Leta y'u Rwanda yatangije umushinga w'indangamuntu nshya abategetsi bavuga ko izaba ari ikoranabuhanga 100% kandi igahabwa buri wese, harimo n'impinja. Muri Kenya abategetsi baravuga ko impanuka y'indege hafi y'inkombe yishe abakerarugendo 10 bo mu Burayi n'umupilote wo muri Kenya. Ntiwibagirwe n'ikinamico runana nk'uko bisanzwe buri wa kabiri. Ikaze ku makuru arambuye. Jamaica yiteguye iza rya Melissa, umuhengeri w'imboneka rimwe ukaze wo mu cyiciro cya 5 cy'ibipimo by'imiyaga ikomeye. Uyu muhengeri wasobanuwe n'ikigo cya Loni cyiteganyagihe ku isi nk'umuhengeri w'ikinyejana. Abategetsi bari kuvuga ko uyu muyaga wo mu bwoko bwa hurricane ukiri kwisuganya mu gihe witegura gusesekara. Hitezwe imvura ya metero 4 z'ubuhagarike. Umuyaga uzana nawo ubu uragenda kuri kilometero zirenga 300 ku isaha. Abategetsi bakaba bari gukora imyiteguro ihambaye, ariko bafite impungenge ko abaturage benshi batari kwitabira amabwiriza yo kuva mu ngo zabo bwangu mu gihe iki gihugu cy'ikirwa kitegura gukubitwa n'uyu muhengeri. Serivisi zishinzwe ibyiteganyagihe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ziri kuburira abantu ko aya ari amahirwe ya nyuma yo gukiza ubuzima bwabo no kuva mu ngo. Leta y'u Rwanda yatangaje umushinga w'indangamuntu nshya abategetsi bavuga ko izaba ari ikoranabuhanga 100%. Indangamuntu nshya izaba ijya gusa n'iyari isanzwe, ariko iyo ngo ikazaba ifite amakuru menshi aranga umuntu atabonekaga mu cyangombwa cyari gisanzwe. Bitandukanye n'ibyari bimenyerewe, kandi buri munyarwanda wese uhereye ku ruhinja rwavutse agomba kwihabwa. Indangamuntu rero ikaba izanahabwa impunzi ndetse n'abanyamahanga baba mu gihugu. Igikorwa cyo kwegeranya amakuru azashyirwa muri iyo ndangamuntu cyatangiriye mu ntara y'Amajyepfo mbere yo gukomereza mu gihugu hose. I Kigali ni nkuru ya Jean Claude Mwambutsa. Abategetsi b'u Rwanda bavuga ko indangamuntu izabikozwe mu buryo bw'ikoranabuhanga aho kuba ikarita umuntu yagendanaga. Iyi ndangamuntu ngo izaba kandi ihuriza hamwe amakuru y'umwirondoro w'umuntu ashobora gukenerwa mu nzego za leta n'izigenga. Aya ni nk'arebana n'impushya zo gutwara ibinyabiziga, ubwisungane mu kwivuza ndetse n'ibirebana na konti zo muri banki. Minisitiri w'ikoranabuhanga Paola Ingabire asobanura iby'indangamuntu kuri televiziyo y'igihugu. Izaba ari ububiko bw'amakuru yizewe, uzaba ufite code ushobora kuba uzi wowe ku muntu ku giti cyawe twaguhaye, cyangwa iri kuri telefone yawe igendanwa ku buryo umuntu aramutse ayigusabye wayitanga, cyangwa ifite umubare w'ibanga ushobora kuba wakoresha twita token igihe ugiye gushaka serivisi. Itakara rya hato na hato ry'ikarita ndangamuntu umuntu yitwazaga ndetse no gusiragira ushakisha isimbura ni kimwe mu byakunze kwinubirwa n'abantu. Madame Uwineza utuye mu mujyi wa Kigali avuga ko ashimishijwe cyane no kuza kw'indangamuntu nshya kuko igiye kumukiza ingendo yakoraga ajya gushakisha yatakaye. Iya mbere narayitakaje, iya kabiri iriho amakosa njya kuyikosoza. Izo zose zifite nimero zitandukanye. Mu by'ukuri nkurikije uko bayisobanuye, noneho ni indangamuntu bitazaba bisaba kugendana, ahubwo nzaba mfite nimero yanjye, n'iyo nimero niyo nayibagirwa. Aho nzaba ngeze, niba ngiye kuri banke, niba ngiye gusaba serivisi ahantu runaka, bazaba bafite ibinyerekeyeho, niba ari igikumwe, niba ari amazina yanjye, ibintu byose bazaba babifite. Kumva ko ufite indangamuntu utayireba bishobora kuzagora bamwe mu baturage, cyane cyane abadafite ubumenyi mu ikoranabuhanga.
Minisitiri Ingabire avuga ko hateganijwe indangamuntu zifatika zishobora guhabwa abatarabyumva neza, cyakora ngo ntizizaba zifite amakuru yose. Zaba ifite amazina yawe gusa, ariko ya makuru abitse mu ikarita ku buryo ushoboye kuba wayitanga, abafite serivisi zikeneye zifite ibikoresho byabigeneye ushobora kubona ya makuru. Igihe utafite ikarita ukanibagirwa ya nimero y'ibanga, bitavuga ko utari bubone serivisi, kuko zarangamiterere twafashe zizashobora kubona ya makuru yawe muri systeme zishoboye kuba zatangwa. Amezi 6 ari imbere agiye gukoreshwa mu kugenzura imyirondoro. Hazafatwa kandi n'ibimenyetso ndangamiterere bigizwe ahanini n'intoki, imboni y'ijisho ndetse n'isura y'umuntu. Biteganijwe ko indangamuntu isanzwe izakomeza gukoreshwa kugeza mu mwaka wa 2027 ubwo bizatangazwa ko isanzwe itaye agaciro ku mugaragaro. Leta Zunze Ubumwe za Amerika yagabye ibindi bitero 3 ku bwato ivuga ko butwaye ibiyobyabwenge mu nyanja ya Pasifika mu gace k'uburasirazuba. Minisitiri w'ingabo Pete Hegseth yavuze ko abantu 14 biciwe muri ibyo bitero, umwe ararokoka. Ubwenegihugu bw'uwarokotse ntibwemejwe, ariko Hegseth yavuze ko ku gutabarwa kwe byakozwe n'ubufatanye n'abategetsi ba Mexique. Kuva mu kwezi kwa 9 ubutegetsi bwa Trump bwagabye ibitero nibura 13 mu nyanja ya Pasifika na Karayibe mu ntambara burwana n'abambutsa ibiyobyabwenge. Abagera kuri 57 bamaze kwicirwa muri ibyo bitero. Dusubire ku mugabane wa Afurika, ariko mu burasirazuba bwawo abategetsi muri Kenya baravuga ko impanuka y'indege hafi y'inkombe yishe abakerarugendo 10 bo mu Burayi n'umupilote wo muri Kenya. Urwego rushinzwe indege muri Kenya rwavuze ko iyi ndege yagurukaga iva Idinayi, ahantu hakunzwe cyane ku mazi, ijya mu cyanya cya parike ya Masai Mara, igihe yahanukaga saa 11:15 za mu gitondo ku isaha y'i Nairobi. Inkuru yo ku rubuga rwa BBC murayumva mu ijwi rya Prime Ndikumagenge. Kompanyi Mombasa Air Safari yavuze yuko iyo ndege yari itwaye abanyahongiri 8, abadagi 2 hamwe n'umunyakenya yayigendesha, abo bose akaba atanumwe yarokotse muri iyo mpanuka. Iyo kompanyi yavuze yuko ubu icihutirwa cyane ari ugushigikira uko bishoboka kose imiryango yabuze. Ibinyamakuru byo ngaho byerekanye iyo ndege iri kirasha, ibimanyu byayo navyo bikwiragiye aho yakorokeye. Umukuru w'akarere ka Kwale Stephen Orinde yabwiye BBC ko iyo ndege yakorokeye kilometero 10 uvuye mu gisagara ca Kwale, inyuma yo guhaguruka ivuye Idiani. Yarukija ahitwa Kichwa Tembo, aho indege ntonto zururukira muri Masai Mara, ahantu hagenderwa cyane n'abagiye mu buruhuko kubera inyamaswa zihari. Abari muri iyo ndege bose barabakera rugendo nk'uko Orinde yavuze. Yongeye ko yuko amatohoza ariko araba kucateye impanuka, ariko yavuze ko ishobora kuba yaturutse ku kirere kibi. Umuririmbyikazi w'imyaka 18 mu mujyi wa St Petersburg mu Burusiya yaciwe amande kubera guharabika ingabo aririmba indirimbo y'umuririmbyi uri ku rutonde rw'abatemewe. Diana Loginova yajyanywe mu rukiko ako kanya nyuma yo gufungurwa arangije ikindi gihano cy'iminsi 13 aregwa guteguramo amakoraniro atemewe n'amategeko mu bitaramo byakorewe mu muhanda n'itsinda ry'umuziki we. Ibitaramo bikorwa mu buryo butateguwe biririmbwamo indirimbo z'abahanzi baciwe mu Burusiya kubera kunenga intambara muri Ukraine byakuruye imbaga y'urubyiruko nyinshi. Loginova aracyari muri kasho ya polisi kandi ashobora guhabwa ibindi bihano mu minsi iri imbere. Iyi ni BBC Gahuza Miryango, yumva no kuri Kisoro FM muri Uganda, kuri bbcgahuza.com no kuri Facebook mu buryo bw'amashusho. Saa 12:38 mu Rwanda no mu Burundi. Mu kanya turagaruka ku makuru arambuye. Ibiganiro bya BBC Gahuza Miryango mukunda nk'amakuru, imvo n'imvano, urunana, ikiganiro cy'abagore cyangwa abaza muganga, ubu biraboneka kuri podcast. Jya kuri bbcgahuza.com maze ushake ahari podcast. Amakuru yose y'uko podcast ikora nuko wayishyira muri telefone yawe, byose urabihasanga. Tujye muri Zimbabwe, aho inyubako y'ikigo gikora ubushakashatsi yarashwe inkongi amasaha make mbere y'uko abagize societe civile bateranira mu kiganiro n'abanyamakuru kinenga imigambi yo kongera manda ya perezida.
muri uku kwezi kwa 10 ishyaka riri ku butegetsi ZANU-PF ryemeje ko rizahindura amategeko kugira ngo perezida Emmerson Mnangagwa yongere manda ye ya nyuma. Ibintu byarakaje imiryango iharanira uburenganzira bwa kiremwamuntu. Inkuru ya Shingaye Nyoka mugizweho na Benjamin niyo kwizerwa. Mu masaha ya saa sita z'ijoro nibwo itsinda ry'abagabo ryinjiye mu nyubako y'ikigo cy'abahanga b'Abanyafurika kizwi nka SAPES maze batera ibisasu by'umuriro mu cyumba cy'inama. Nyiri nyubako Ibo Mandazi yabwiye BBC ko umurinzi umwe yari yashimuswe ariko nyuma akaza kurekurwa. Amashusho yerekanye ibisigazwa by'icyumba cy'inama byakongotse ndetse n'umupolisi wari uri hanze y'iyo nyubako. Iki gitero kivugwa cyabaye amasaha make mbere yuko habaho ikiganiro n'abanyamakuru cyari cyateguwe n'abagize societe civile ndetse n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi batemera gahunda ya perezida Mnangagwa yo kongera igihe cya manda ari ku butegetsi. Biteganijwe ko perezida Mnangagwa azasoza manda ye ya kabiri ari nayo ya nyuma mu mwaka w'ibihumbi 2028, ariko abagize ishyaka riri ku butegetsi ZANU-PF batoye guhindura itegeko kugira ngo bongere igihe cye cyo kumara ku butegetsi. Ibyo bikaba byarateye uburakari kuri benshi. Ethiopia yasabye ibihugu bikomeye ku isi birimo na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Ubushinwa n'Uburusiya kugira uruhare mu buhuza bwo gushaka ko igera ku nyanja itukura. Minisitiri w'intebe wa Ethiopia Abiy Ahmed yasobanuye ubu busabe bw'igihugu cye bwo kugera ku cyambu nk'ubukenewe kandi budashobora gusubira inyuma. Ethiopia ntikora ku nyanja kuva Eritrea yabona ubwigenge mu myaka irenga 30 ishize. Wisunga cyane ikindi gihugu bituranye cya Djibouti mu kujyana ibicuruzwa cyangwa se kubizana ibishyira mu gihugu. Eritrea itsimbarara ko ubusugire bwayo ku byambu ari ikintu kidashobora kuganirwaho. Tonyarukire mu burasirazuba bwo hagati. Minisitiri w'intebe wa Israel Benjamin Netanyahu yarahiye ko azasubiza Hamas nyuma y'uko uyu mutwe w'abarwanyi utangiye umurambo udahuye n'umwirondoro w'umwe mu bantu 13 basigaye mu bafashwe bugwate. Israel ishinja aba barwanyi kurenga ku mahame y'ubwumvikane bw'agahenge i Gaza. Inkuru ya Yolande Ner uri Yerusalemu muragezweho na Gisele Berwa. Benjamin Netanyahu yatangaje ko ibisigazwa by'umuntu byasubijwe na Hamas nijoro ari by'umuntu wari warafashwe bugwate, ariko umurambo we ukaba warabonwe mbere n'ingabo za Israel mu bihe byashize by'intambara. Ubagiye guhura n'abayobozi b'ingabo kugira ngo afate umwanzuro ku Israel izakora gikurikira. Bitekerezwa ko ibyo bizasaba kuganira na Amerika ariyo muhuza w'impande zombi mu masezerano y'agahenge koroheje. Hamas ivuga ko yubahiriza ibyo byumvikanye kandi ko uko ishoboye ngo ibone ibisigazwa by'abantu bafashwe bugwate, benshi muri bo bakaba bakiri munsi y'ibisigazwa by'inyubako zasenyutse. Nyamara abayobozi ba Israel bo bavuga ko Hamas ishobora kubona imibiri myinshi kurushaho. Amakuru atangazwa n'itangazamakuru rya Israel avuga ko hashize umunsi abasirikare bifashishije indege nto ya gisirikare bafashe amashusho agaragaza Hamas ikura ibisigazwa by'umuntu wafashwe bugwate mu nyubako iri mu mujyi wa Gaza, hanyuma ikabeshya ko yabisanze ahandi ubwo itsinda ry'umuryango utabara imbabare Croix Rouge ryari rihari. Iyo video ntirashyirwa ahagaragara. Mbere kujya mu runana nkubwire ko polisi muri Brazil iri gukora ibitero bikomeye byibasira itsinda ry'amabandi rizwi nka Red Command mu majyaruguru y'umujyi wa Rio de Janeiro. Abashinzwe umutekano bagera ku 2,500 bari kugerageza gucubya uyu mutwe w'inkozi z'ibibi no guta muri yombi abawugize bagera ku 100. Habayeho gukozanyaho igihe polisi yajyaga muri aka gace, bikavugwa ko Red Command yasubije irasa amasasu ikanatwika amabariyeri yari yashyizweho no guturitsa amabombe yatwawe n'utudege tutagira abadereva tuzwi nka drones. Abantu bagera kuri 18 biravugwa ko biciwe muri ibi bitero bya polisi. BBC Gahuzamiryango yabateguriye uburyo bwo gupakurura ibiganiro vyayo mukabibika muri telefone ngendanwa zanyu canke computer mukaza kuvyumviriza igihe cyose mubishakiye. Ibiganiro bya BBC Gahuzamiryango mukunda nk'amakuru, imvo n'imvano, urunana, ikiganiro cy'abagore cyangwa abaza muganga, ubu biraboneka kuri podcast. Ja ku rubuga rwa BBC Gahuzamiryango ariko bbcgahuza.com urondore ahari podcast. Amakuru yose y'uburyo podcast ikora n'ukuntu wayishyira muri telefone yawe byose urabisangayo. Pakurura ikiganiro ukunda canke amakuru wumvirize uko ushaka aho uri hose ntusubire gucikwa na kimwe. Taramana ibiganiro bya BBC Gahuzamiryango kuri podcast.
saa moya 0:16 mu Rwanda no mu Burundi n'umwanya w'ikinamico runana. Agnes aributswa kwita ku micungire y'imyanda iva muri saro ye. Hagati aho kwa Karemera mu Maganya byabagendekeye bite? N'urunana. Ariko ko Karemera waretse tukabanza tukareba aho byerekeza koko. Ibikize iby'ubu burwayi urumva nakwirukira mu baganga ntazi ibyo ari byo koko. Ndabanza mvugane na nyogokuru wese yize kuvura. Nyine ni umuntu mukuru nizera kandi hari ubumenyi afite abandi badafite. Nukorera ugabanyamaganya y'uburwayi bwawe kuko rwose n'ubu udashaka kujya kwivuza. Aha ngo ngabanyamaganya Kareme agaho kari ku wundi koko. Urataka natekereza ibibazo by'amafaranga mfite byenda kunsaza nkumva urambanga mvanze mu mutwe nuri. Sinzongera gutaka nzajya nihangana Kareme. Ubu ndatekereza aho nakura byibura n'amake yo gukinga mu maso gafotozi wantwariye telefone bikanshobera neza. Aha kuriya musore sagira amahanera uzi ko iyo bimushobokera n'iyinzu ari kwiterura akayijyana. Hana nimero y'umuntu n'umwe mfite nibura ngo ndagira n'uwo mpamagara muguze zose yazijyanye muri telefone. Ariko ziko nibutse uburyo nakwikiza uriya muhungu we akansubiza telefone yanjye. Mbwira rero Honori Karame nguriza aya mafaranga twari twavuze ngo bike tuzayatangiza umushinga uciritse w'ubucuruzi. Yanguriza ibibazo nibiva mu nzira tuzongera dushake andi ubone gutangira kugira icyo ukora. Ubu ngiye nyine ndi umuntu wo gushakiraho amafaranga Kareme. Ni amafaranga twabitse twavuganye ko nta mpamvu n'imwe izatuma twayakoraho. Ariko ubwo dusumirijwe nta kindi twakora. Ariko ubwo ibibazo nahuye nabyo ngeze iwacu urabizi Kareme akantu kose ninjye babazaga amafaranga bakayansaba. Oya Honori ntubimbwire rwose. Ntumbwire ko watinyutse ukayakoresha rwose mu bukwe. Ntumbwire ko yakoresheje ugatinyuka ukayakoresha utabimbwiye. Urumva ngiye nari kubigenza ntego Kareme. Urumva uko mu rugo hari kujya hakenerwa ikintu yo kujya ngo hamagara. Honori rekeraho unyongereye ibibazo gusa nta n'ikindi Honori. Ubu se nderekeza hehe koko? Ko no kukazi numva nashobora rwose no kujyayo hatagira rwose wansanga akaza no kuhanyishuriza. Abaza ahangaha rero ubabwire ko narembye ko nagiye kwivuza ku kigo nderabuzima. Ahubwo se inzu washakaga warayibonye Reya? Ariko se abantu bose bari bamenye ko ashaka kwimuka cyane rwose. Kandi ngewe nari no kuyikurangira rwose ku buntu. Ubuntu nabwo burya buriturwa mugi. Gusa nyine cyatumaga ashaka kwimuka kwa Tanazi cyarakemutse. Bivuze ko ari ugicumbitse rero. Twari twagiranye ikibazo cy'umusarani bakoresha nabi ntibawukorera isuku. Ariko ubu rwose baragikemuye. Okay. Gisa n'aho cyakemutse nubwo kitarakemuka neza cyane. Kuko rwose bari abantu ntibaha agaciro umusarani pe. Urebye urugo rwabo rwubatse neza, inzu zirimo zubatse neza, zifite inzugi nziza, zirimo na sima ye. Ariko wareba umusarani bakoresha ubu ngubu ntiwakwemera ko ari bo bawujyamo rwose. Ibyo nanjye bijya bintangaza rwose pe. Umuntu akubaka inzu nziza wajya kumutira umusarani ugasanga wafite ni hafi ya ntawe. Naragikemuye rero ubujuje ibyangombwa bafite ubu n'uwanjye ndawusukura nkawukinga. Ariko n'ubundi sinzi niba rwose nzahatinda. Uragira uti ibibazo nari mfite barabikemuye ukongera uti n'ubundi ntuzahatinda. Hari igihe nyine ntekereza ko ruriya rugo rurimo ibibazo. Ese ibibazo bimeze bite? Maze iminsi ndyama sinsinzire neza. Bityo rero ngatekereza ko ruriya rugo rurimo imyuka mibi impeza hasi mugi. Kuki utekereza nabi koko Reya? Uzi ko mu bitekerezo nk'ibyo bibi ariho Satani yuririra akakumaramo kwizera ukabaho Imana utayigirira icyizere. None se ubwo nuko ntizera Imana koko mugi? Uyizera ntiwatekerezaho ko hari ikintu na kimwe cyabasha kugutsikamira. Icyo ugomba gukora nk'umuntu ni ugushyira Imana imbere muri byose. Ugasenga ukanayizera mu byo ukora byose. None se uko umuntu agerageza ibintu byose ariko ntabone ibisubizo koko? Ibisubizo si wowe ubihatiriza Reya. Ukora ibyo ugomba gukora mu gihe gikwiye Imana nayo ikagusubiza. Ibuka abantu benshi muri Bibiliya bahuye n'ibibazo bakikomeza ku Mana nka Yobu n'abandi. None se dukora akazi kacu ukwezi kwashira tugahembwa? Kiranuka mu byo ukora byose usenge wizera ibisubizo bizaza.
wumvise Reya? ndakumva rwose. ikoreze uwiteka urugendo rwawe kandi wirinde guta icyizere ibisubizo byawe bizazira igihe kuko ntiwakwihutisha isaha. urumva neza? icyangombwa ni ugukora ibyo ugomba gukora kandi neza. ni ukuri urakoze cyane kuri izo nama mugi. ni ukuri urakoze kuko ungaruriye icyizere kandi nzagerageza kugendera kuri aya magambo tuvuganye. kwizera bijyanye no gusenga Reya. ujya usenga se? noneho se kandi wasimbuye nose yataka ubujyanama bw'ubuzima Rufo? oya da, nose yatakora akazi ke k'ubujyanama bw'ubuzima nanjye ngakora kanjye nka mudugudu. kandi koko mudugudu nawe agomba guharanira ko abaturage be bagira ubuzima bwiza di cyane rwose. kandi kubungabunga ibidukikije biri mu bifasha umuntu kugera ku buzima bwiza. ibyo nibyo rwose. kugira ngo ibyo bigerweho rero isuku n'isukura biza ku mwanya wa mbere. isuku ko tuyigerageza Rufo? yego muragerageza ariko ntitwagira ku isuku neza tutavanguye imyanda ibora n'itabora cyangwa ihumanya n'idahumanya. yego ndakumva cyane rwose Rufo. ese anye karame, hariya kuri salo de coiffure yawe urabizi ko mukoresha ibikoresho byinshi bitandukanye? ndabizi rwose mu myanda iva muri salo de coiffure iyo ngiyo nayo irimo, ihumanya irimo, ari itabora irimo, yewe n'ibora irimo. byongeye kandi mukoresha n'amazi menshi. yego rwose kuko abakiriya bacu tubamesera mu mutwe tukanamesa bimwe mu bikoresho tuba twifashishije mu isuku nka eswima n'ibindi. yaba mu rugo rero yaba kuri salo mugomba kugira ahantu hatandukanye ho kumena iyo myanda. ariko abakozi banjye ibyo bintu nabibabwiye kuva kera Rufo. nanabaguriye ibikoresho bitandukanye byo gushyiramo iyo myanda rwose. ariko ntugenzura ko ibyo basabwa gukora ari byo bakora? yewe nkubwiye ngo ndabigenzura naba nkubeshye pe. ugomba kubigenzura nyesi kuko ni kenshi usanga abahakora cyangwa abakiriya bavanze ibora n'itabora. ariko Rufo ndakumva. ubwo si impamvu munshakaho ngo muzamfungire salo koko? oya nye, urumva se salo yawe twayifunga tukuziza iki gihe cyose wubahirije amabwiriza y'isuku n'ibindi usabwa koko? ndemera ko narangaye ariko ndaje mbishyiremo imbaraga pe. nibutse abakozi banjye ko bagomba kuvangura imyanda ibora n'itabora ku mugani wawe kugira ngo dutange umusaruro wacu mu kubungabunga ibidukikije. kugira ngo se abantu bose bumvise akamaro ko gucunga neza imyanda ikomoka ku byo bakoresha mu ngo zabo cyangwa se mu bucuruzi bwabo, ibidukikije ntibyasugira bigasagamba natwe tukagira ubuzima bwiza. ukuntu ameze n'imana. murekera guseka undi mwana. muzara ngwino hano. niko muza bite byawe kusinzira mu ishuri hakiri mu gitondo? Sinarinze ko nasinziriye tica. ntiwari ubizi nyine ariko ubonye ko abandi bana baguseka kuko ngukozeho ugashigukira hejuru. mumbabarire sinari mbizi. none se urarwaye? ntabwo ndwaye. waba uraye se? no kurya ni nk'ahari ntabyo ariko nyine iwacu nijoro ntawe uba wayasinziriye. nijoro ntimwasinziriye? ni hafi ya buri gihe ahubwo ntitujya dusinzira kubera ko papa na mama barara batongana cyangwa bakanarwana. ihangane muza. maze hari n'igihe badusohora hanze muri iryo joro. ubu se mushobora gukora umukoro wo mu rugo muba mwatahanye koko? ntabwo byatworohera. ibyo nkwigisha se byo urabyandika muza? ndagerageza. ngaho ugenda unzanire ikaye yawe ndebe. muza ibi ni ibiki koko? iyi kaye ni iya ryari ubu? niyo nanditsemo umwaka ushize yaruzuye rero niyo mpamvu nanditse ku gifuniko cyayo. bivuze ko nta n'ibikoresho by'ishuri babaguriye? maze n'iyi karamu niyo mutoni wase yampaye kuko yari afite ebyiri habonetse ikaye imwe yonyine nyiharira akazehe. ahubwo se nk'ubu uba uheruka kwiyuhagira ryari koko wa mwana we? tugenda ngo ushakire ikaye imwe ariko iby'ababyeyi banyu n'ibyo kwigwaho. murakoze kumpa ikaye tica ariko rwose mu byigeho ikibazo cyacu gitemuke. nawe se abantu barohereza abana ku ishuri nta bikoresho nta suku habe no kubogoshesha koko? ko mbona wasuherewe se kandi ukaba wambaye ikoti nk'iry'umuntu ugiye kurara izamu ku manywa urwaye iki? ntabwo ndwaye ariko ibibazo rwose nigeze aharindimuka ku buryo ari wowe nagira mama. ngewe nyirabazungu kiremesi yase? ni ukuri nutantabara rwose uzajya kumva wumve bamfashe ku gakanu. bande se kandi?
aho mfitiye amadeni mama baraye bari bume n'agahanga pe. uraseka si ubwo urumva bisekeje koko. Icyaseka niko se Karemera mwana wanjye ni wowe uje kundirira koko. None se njye kurira nde wundi koko mama, amadeni ubukwe bwasigiye amereye nabi pe. Sinakugiriye inama ukananira ukumvira umugore wawe agutegekaga gukora ibyo ashaka byose ngo ubimukorere. Wowe yasugezeyo wasanze batatwiteguye neza koko mama, ntibatwakire neza. None ko iryo raha ry'umunsi umwe se mwaririye murarizwa n'iki? Mama nukuri ndakwinginze gira icyo umfasha rwose. Ibyo nakoze birahagije Kareme, nakoze ibyo nagombaga gukora, ahasigaye mu bajye mwifasha we n'umugore wawe. Mama ubu ufite abana bangaye ku buryo rwose umubwira ngo mbage nifashe? Kuba ari wowe mfite ntibivuze ko ugomba kunyunyuza imitsi Kareme. Nagufashije ibyo nari nshoboye, nawe ubwawe urabizi ko nabigufashije. Ariko ndacyagukeneye kandi iteka ryose umwana akenera umubyeyi. Nkugiriye inama rero, ahubwo wabwira uriya mugore wawe akagabanya ubunebwe no kwirirwa yota izuba nk'umuserebanya cyangwa icyugu, agakura amaboko mu mufuka agakora. Gusa ibyo ngibyo bihuriye kuko aho bihuriye nuko ubu abandi bahinze ubu bagiye kubagara, agaramye hariya kandi ejo cyangwa ejo bundi muzakenera kurya. Aho wenda wabona muzetetana ibyiba ngo muje kwa nyirabazungu abaha ibyo murya, abaha ibyo muteka. Kandi igihe nakoraga umwamikazi yarotaga izuba hirirwa bungana agasonga bugari mu mbuga akurikiraho ryimukiye. Ariko umutima w'umuntu wagiraga wagiye mana yanjye. Kubona umuntu urwaye ukavuga ngo ni ubunebwe koko. Uno nyine yararembye none ngo ni umunebwe. Arwara iki? Igihe cy'ihinga nibagara muzajya murwara, ikisarura nikigera muzana ibyibo. Nukuri ko Imana umugore wanjye ararwaye mama. Maze agatsinda yarakurindagije, ntushobora kubona ukuri uriya mugore ararwaye cyangwa ni ukugamika ngo agaragaze ko ari umugore w'isezerano. Noneho ntacyo nazana namubwira da. Alo, wakongereye ijwi ko ntakumva neza mama? N'ubu nunyumva Leya? Ndakumvise noneho. Umeze neza se ko numva nta morale ufite? Niko muko, umeze neza ari wowe? Ndaho meze neza, nari mvuye ku kazi mba nirambitseho gato. Niko se Leya, ufite ikihe kibazo koko wa mwana we? Ako simeruka tuvugana nkakubwira ko nta kibazo mfite mama. Hereka ubu njye na so dufitanye ikibazo gikomeye kandi byose ni ukubera wowe. Ngwiki? Wowe na papa murapfa iki se kandi? Nta mpamvu n'imwe ifatika wampaye isobanura impamvu utaje mu biruhuko rwose. Impamvu y'akazi se ntifatika koko mama? Reka tuvuge koko muri ibyo biruhuko utabonetse kubera gahunda nzamura bushobozi mwari murimo. Naho birangiriye se murigisha kuva ku wa mbere kugeza ku cyumweru? Oya. Mu biruhuko se ubwo mwarigishaga mukageza ku cyumweru? Ntitwagezaga ku cyumweru, ariko muri weekend nibwo umuntu aba akeneye gukora uturimo tw'isuku mu rugo rwe no gutegura amasomo azigisha mu kindi cyumweru. Reya mwana wanjye ko abandi barimu bigisha ahandi baje n'iwabo mu biruhuko, ari naho Sahera ambwira ko ari igihe waguciye mu rugo iwanyu. Urabura iki ngo uzumure mu isoni ko? Papa aravuga ngo wanciye mu rugo gute se? Kuko ari igihe wagushyigikiye igihe washakaga akazi kure y'iwanyu. None se nari nakabanye hafi aho ndakanga koko mama? None se ubwo kuki utagerageza ngo uze byibura muri weekend Reya? Ni ukuri si ibintu byoroshye pe. Mwihangane nzaza mu biruhuko bya Noheli n'ubunani. Yego, icyo gihe cyose Reya? Ariko uguze igihe rero ukiri no hangaha mwana wa? Ndabizi ko ari kera, ariko nta n'impamvu yihutirwa ihanzana. Aha, nyamara ishyamba si ryeru Reya. Ko ntawe uhisha wahishaho. Wambwiye niba baraguteye inda cyangwa se ukaba warishingiye nkabimenya mwana wanjye. Ego, ubwo nk'ibyo ubitekereje ute koko mama? Leya ntiyorohewe. Uyu mubyeyi atewe n'iki kumukeka amababa? Naho mu kiganiro Urunana cy'ubutaha. Ikinamico Urunana mwitegurirwa n'umuryango Urunana Development Communication, mukayikurikira kuri radio BBC kuwa 2 no kuwa 4 saa 12:45 z'umugoroba. Ikinamico Urunana kandi mwayikurikira kuri YouTube. Kuyigeraho andika ijambo Ikinamico Urunana Official maze utange n'ibitekerezo. Uramutse ufite ikibazo cyangwa igitekerezo kandi wifuza kutugezaho, watwohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri telefone igendanwa 0783 18 10 64. Mushobora kandi kunyuza ubutumwa kuri page yacu ya Facebook. Kuyigeraho no kwandika ijambo Urunana. Dusubikiye ikiganiro Urunana cy'uyu munsi naho butaha.
barakoze bagenzi bacu mu ikinamico runana natwe n'ahangaha dusubiye ibiganiro byacu byo kuri uyu wa kabiri gusa ushobora kongera kubyumva kuri bbc.gahuza.com twafashijwe na Suzanne Lennon ku buhanga bw'ibyuma ndi Prudence Nyumba akoze guhitamo amakuru ya BBC Gahuza baraharya.